稣你为受的要求你有推口的力量一米八八路你别啊卡图苏萨Yesu ashimwe ndabasubije mwese abari mu nzu y'Imana. Amen. Ndabasubije abari Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV. Mwese ndabasubije mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza. Imana igiye kutuganiriza. Reka dusenge. Urakoze mwami Yesu. Turagushimiye cyane ko duhaye uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe. Ngwino ubane natwe ngwino twigishe. Kandi buri wese yumbuke. Nsabiye ubwoko bwawe wari mu nzu yawe nonaha n'abasomye ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV bose ndabasabiye kugira ngo ubahe imigisha kandi bafite ibyifuzo bose buri wese umubere igisubizo nk'uko gukeneye abarwayi ndabasabiye ndabingingiye mwami kugira ngo bakize kandi mbere mushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana ndasoma ahantu toya cyane tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya gatandatu umurongo wa 38 gusa niho ngiye gusoma. Haravuga ngo Simoni Petero aramusubiza ati databuja twajya kuri nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Aya magambo n'amagambo Petero yavuze asubiza ayo Yesu yamaze kuvuga ku murongo ubanziriza aha ngaha. Yesu ubwo yavuze ati Yesu abaza abigishwa be 12 ati kandi namwe murashaka kugenda. Tugiye kureba amagambo akomeye cyane ari mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Mpereye ku magambo meza Petero yavuze avuga ati twajya kuri nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Ibintu biba byagenze gute? Yesu yarigishije abantu avuga ijambo ry'Imana avuga kuri ku ijambo ry'Imana abantu bumvise inyigisho za Yesu bumva bamwe bumva batazabishobora ibi bintu bavuga ati ibi bintu ntabwo tuzabishobora burya abantu batinya ukuri abantu benshi ntibakunda ukuri abantu benshi batinya ukuri nuko abantu batangira kugenda bava kuri Yesu. None Yesu arebye asanga imbere yasigaye aba abigishwa be 12 gusa aravuga ati se nange se nashaka kugenda. Uwo Petero yavuze ati twajya kuri nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Aya magambo nyasoma buriya Yesu asoma imitima yacu kuruta uko yenda tunavuga n'amagambo amwe n'amwe. Yesu avuga aya magambo kuko hari havuze ikibazo. Hari havuze ikibazo cy'uko abantu benshi bari bamaze kumuyoboka bari bamushizeho hasigaye gusa intumwa za Yesu cyangwa se abigishwa ba Yesu 12. Noneho Yesu atanze ikibazo avuze ati ese nange murashaka kugenda ko mbona abandi bo bakwemwa kabo. Petero avuga aya magambo ngo tubaze kuyabona ariko yasoma nasanze Yesu yaritegereje umutima wa Petero. Yesu asoma muri Petero yuko Petero ababaje nuko abantu bashize kuri Yesu kandi Petero muri we yumva ko we atashobora kugenda uko byagenda kose ahubwo ko we rwose afashe icyemezo
cyo kuguma kuri Yesu kandi kuguma kuri Yesu akaba arimo no kunezeza Yesu no kumva ko ari umurwanashyaka we amushyigikiye rwose ko atandukanye n'abari abandi bagiye. Petero yatanze icyerekezo atanga pozisiyo ye yerekana aho ahagaze aravuga ati mbabajwe n'ukuntu abantu bavuye kuri Yesu n'ukuntu ngiye ndi kumwibona ari umuntu tudakwiye kuvaho. Petero mu mutima we hazamo haboneka mu ishyaka ry'uko adashobora kuva kuri Yesu uko byagenda kose ndetse ko rwose we no mu nzozi bidashoboka. Ibyo ngibyo Yesu abisoma muri Petero. Petero ugaragaza amagambo yuko Yesu we yahise ajya kureba umutima wa Petero areba uko umeze arawusoma amenya neza uko Petero ahagaze asanga muri Petero harimo umuntu w'umugabo wafashe icyemezo. Yesu asanga muri Petero harimo umuntu nyamuntu bakorana. Yesu asoma muri Petero ko mu basigaranye harimo umuntu utangaje uteye ukwe witwa Petero gutahuza n'abandi bose bagiye. Yesu abona muri Petero umuntu nyamugabo bakorana umurimo bakabagaramo bombi kigabo bagafatanya. Yesu abasoma muri Petero umuntu udasanzwe koko akwiye gukorana nawe. Ibyo ngiye kuvuga ibindi rero hano bindi bisa nk'aho bigaragaza ko Petero nubwo ameze gutya nubwo ari umuntu ushimwe cyane nubwo ari umuntu wemewe n'ijuru wemewe na Yesu ariko tugiye kubona ko Petero hari ibintu bimwe na bimwe yakoze bigaragaza nyine ko ari Petero. Ijambo ry'umunsi ijambo rikomeye nimutega amatwi niho muza kuryumva neza. Uyu munsi Imana impaye ijambo yerekana ko umuntu umukozi w'Imana cyangwa se umuntu w'igikoresho cy'Imana ameze nk'icyuma gicurwa kigenda gifata ishusho umucuzi ashaka kandi bikaba bigenda binyura mu bikorwa bitandukanye by'umucuzi kandi iki cyuma nacyo kikaba kigenda gifata ishusho bari kugenda bagiha kugeza kigeze ku ishusho umucuzi ashaka noneho umucuzi akagikoresha nk'uko yabitekereje. Ni process binyura ahantu hatandukanye ariko hagamijwe produit fini hagamije ikiri buboneke nyuma kizakoreshwa. Nasomye ahandi muri Yesaya 48 murongo wa gatandatu gutekereza havuga ngo nta gucuze nk'ifeza ahubwo ni nka zahabu. Yerekana beze ko umucuzi we yashakaga ko icyuma cye kiboneka ari nka zahabu atari nk'ifeza kuko zahabu muzi ko ari ihenze kurusha ifeza. Uyu wa Petero tugiye kuvugaho nonaha ni Petero wari umurobyi nk'uko mubizi byatangiye nyine Yesu amusanga ari umurobyi. Yesu aramutoranya amuvana mu burobyi ariko nuko kumutoranya Petero hari amagambo amwe namwe yagiye avuga umuntu yibazaho ariko nyuma tubaza gusanga ko Petero ari we Yesu yubatseho itorero rye. Biruka asubira mu ijuru. Petero hari aho yabonye Yesu akoze igitangaza habonetse amafi menshi. Petero arebye Yesu Petero abona ko ari imbere y'Imana isumba byose. Petero agira ubwoba
aravuga ati Yesu we ati vaho ndi mwigisha kuko ndi umunyabyaha. Petero abona ko ari umunyabyaha atinya presence ye imbere y'Imana, atinya ukuntu ari kuboneka imbere y'Imana kandi we ari umunyabyaha. Ubwo ndavuga Petero, Petero aravuga ngo vaho ndi mwigisha kuko ndi umunyabyaha. Icyo kintu kirekana ko Petero ubwe yabonye ububi bwe, abona ko mu by'ukuri ari imbere y'Imana, kandi ko kuba imbere y'Imana ari umunyabyaha ari ibintu biteye ubwoba bashobora no kuhayanahagwa. Petero avuga ati vaho ndi mwigisha kuko ndi umunyabyaha. Ibyo byose Petero yemeye ko ari umunyabyaha. Icyo ni kimwe. Ikindi Petero avuze ijambo ahantu hamwe, Petero yitegereje imyaka amaranye na Yesu, Petero yitegereje igihe amaranye na Yesu, avuga ati ariko se kubona ntacyo turi kugeraho cy'imishinga, ko naje nizeye ko uzaba umuntu w'umuyobozi nanjye ukaba umwanya w'ubutegetsi, wowe ukaba ari umukuru wacu twese, nanjye nkaba afite umwanya uyu n'uyu. Petero yarebye asanga nta kintu bari kugeraho gifatika. Mu bintu by'Imana burya hari igihe ubona bidafatika, ariko burya biba bifatika. Petero abwira Yesu ati ariko ntabwo twasize ibyacu, tugasiga amazu yacu, tugasiga abagore bacu, tugasiga batatavuze ubwato n'inshundura, tugasiga ibyacu byose tukagukurikira, ati nkatwe bizagenda gute ko twasize byose? Twaribeshye. Igihe cyose gishize turi kumwe nawe ntabwo turi kugeraho, nta mafaranga turi kwinjiza, nta mafi turi kubona buri munsi ngo tugurishe, ntabwo tubona ubuzima bwacu buzamuka ngo tugire icyo tugeraho gifatika. Avuga ati nkatwe, Petero abaza Yesu ati nkatwe twasize ibyacu byose tukagukurikira, ubu ngubu bizagenda gute? Ariko Yesu yamaze kugira ati nta gihombo kirimo. Abantu mwasize ibyanyu byose, icya mbere muri iyi si muzakubirwa inshuro ijana, kandi hanyuma yaho muzabona ubugingo buhoraho. Nta gihombo rero kirimo. Ntabwo mwibeshye bene data, ushobora kuba uri mu murimo w'Imana ariko ubona utinjiza, ushobora kuba uri mu gakiza ukaba ukinjijwe ariko ubona nta promotion ufite ubuzima, ushobora kuba urimo kubona nta turemere ridasanzwe urimo kugeraho, ushobora kubona ahubwo abadakijwe bari kugenda basa nk'abagucaho cyangwa se banagucaho rwose mu bijyanye n'ubutunzi n'ubukire n'iki. Ariko ntabwo wibeshye, ntabwo wibeshye niba uri kumwe na Yesu, ntabwo wibeshye ngo no kuri iyi si ubwaho no muri iyi si ubwaho tuzakubwira inshuro ijana ibyo dufite, kandi tuzabona n'ubwami bw'Imana. Ntaro nta gihombo kirimo, mwicike intege. Ariko ni hamwe Petero naho nyine yavuze ijambo rimeze gutyo, ariko ndaza kubabwira impamvu ye byose ndi kuvuga. Ikindi gihe Petero yabonye bafashe Yesu, Yesu baramujyanye ngo baramufashe bagiye kumubamba, abigishwa ba Yesu bose barahunze, barirukanka barahunga, ntamenye aho barengeye. Ariko Petero we mu bwoba bwe yagiye akurikira Yesu, agenda akurikira Yesu, ntabwo yigeze rwose agenda nawe ngo abure nk'uko abandi babuze. Ariko noneho nshaka kuvuga nonaha naho bafashe Yesu, Petero agiye abonye bagiye gufata Yesu ngo banamwice, yenda yabonaga bagiye kumwicira aho ngaho, bafata inkota yagenda ati mu gutwi k'umuntu umwe muri abo ngabo amuca ugutwi, akuvanaho rwose ugutwi kugwa hasi. Yesu afata kwa gutwi kwa muntu kuguye hasi, agusubizaho kurafata. Aha naho Petero yakoze ikintu nyine kimeze gutyo, ariko mu by'ukuri ntabwo ari kurwanya Yesu, ahubwo yavuga ati kuko Yesu wacu kuko bamwice kuko nibi teka nkwereke ugutwi baraguciye, akubanaho rwose ati yewe mureke nkwereke. Urumva ahandi rero Petero bageze ahantu bari kota umuriro byakomeye, nyine Yesu bari mu kumukubita ibintu byakomeye, noneho abantu batatu batandukanye
bavuga amagambo yerekana ko Petero ashobora kubaza Yesu. Yesu ati, iyo Petero ati muramenye, ati Yesu ntabwo umuzi. Petero yerekana Yesu inshuro zigeze kuri eshatu. Inkoko irabekamo ko Yesu yaramubwiye ati ntabwo uri mu myaka eshatu zose inkoko itarabika, inkoko iraza kubika mu myaka nyuma ya gatatu. Inkoko kugira ngo kirabika, ariko Petero yerekanye Yesu inshuro eshatu zose ko atazi Yesu. Hanyuma yaho Yesu amaze kuzuka, Petero niwe wa mbere wabwiye, wavuze ati ngewe nsubiye kuroga. Subiye kuroga, ndabona wa Yesu wacu ibye rwose, ndabona noneho nta kigenda, bamaze no kumwica, kandi ibyo kuba nyine ngo yadazutse ibyo ntabwo bitandimo. Petero ati ngiye kuroba, subiye kuroba. Abigishwa ba Yesu bati natwe ntabwo uri budusige Petero, rwose turajyana. Bajya kuroba ntabwo nta fidimwe bafashe. Aya magambo niyo mpamvu nifuje kuyavugaho, ni amagambo yerekana ko Petero yagiye agira ahantu agira intege nkeya, ariko umutima wa Petero wari umutima Yesu yashimye. Petero yashimye na Yesu ku buryo Yesu afashe umwanzuro wo gushinga itorero rye kuri Petero, cyangwa se mu yandi magambo Petero niwe wasigiye itorero rya Yesu. Petero asigara mu mwanya ukomeye w'ubuyobozi bw'itorero rya Kristo. Petero asigara ariwe umwepiskopi ukomeye i Roma, ariwe ukomeye, ariwe mbese muyobozi w'itorero rya Kristo. Ibi byose maze kubabwira ni ibintu byerekana ko hari aho Petero yanyuzagamo akajya mu ntege nkeya, ukabona yuko rwose akoze ibintu bigaragaza ko ari umunyantege nkeya. Iri jambo ndihabwa ni ijambo nahawe cyane cyane rigenewe abakozi b'Imana ni abantu bundi bakwiye kurangwa n'imbaraga nyinshi kandi igihe cyose, bakaba ari abantu b'icyitegererezo igihe cyose, bakaba ari abantu barangwa no kutanyuzamo ngo bavuge amagambo y'intege nkeya, bakaba ari abantu bagomba kuba ari abantu barangwa n'ibikorwa buri gihe byiza bitacyo bari intege. Ariko tubonye dushingiye kuri Petero, tubonye ko hari igihe bishoboka yuko habaho igihe abantu bakoze b'Imana bamera nka Petero, bakaba bavuga amagambo nk'abe Petero yavuze, bakaba bakora ibikorwa nk'ibyo Petero yakoze, ariko ntabwo bibuza ko Yesu abakoresha. Abakozi b'Imana cyangwa se abantu bakijijwe, ibyo banyuramo byose ni ibigenda bibubaka, ni ibigenda bibaha experience, ni ibigenda bibaha inyigisho, ni ibigenda bibasigira ikintu. Hari n'aho bakomereka rwose, hari n'aho babitura hasi ariko bakabyuka, hari n'aho basitara ku bintu ariko bakongera bagakomeza urugendo, hari n'aho mbese mu by'ukuri ibintu byose abantu bakijijwe, abakozi b'Imana banyuramo, byose bigenda bifite impamvu yabyo ku bugingo bwabo, kandi no kugira ngo bigire icyo bifasha cyangwa se byigisha abandi bari ku mpande cyangwa se bazumva ibiba byabaye. Petero yanyuze mu bintu bigaragaza intege nkeya ze, ariko byarangiye ari we muntu utoranijwe kuba umuyobozi w'itorero rya Kristo. Petero yabaye umuntu wabona ibintu wagaya kandi binafatika, ariko byarangiye ari we ushinzwe. Yesu yavuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye, byerekana yuko ibyo tunyuramo, ibyo abantu bakijijwe banyuramo, ibyo abakozi b'Imana banyuramo, byose harimo inyigisho,
ahari se umukozi w'Imana azifashije akavuga ati aha nange narahageze bigenda gutya none aka nkomeze mwene data na bigenze gutya bikaba ari ibintu byatuma ugira imbaraga zo gufasha undi uhuye n'ibyo wanyuzemo abakozi b'Imana ibyo banyuramo ngiye kuvuga ikintu gikomeye hari n'ibyaha bashobora kuba bakora rwose ariko ibyo byaha nubwo tutabishima ntabwo mbishyigikiye bikaba byaba impamvu izatuma ababinyuzemo abakozi b'Imana cyangwa se abakijijwe bazafasha abandi nabo bari mu ntege nke nk'izo abakozi b'Imana banyuzemo cya gihe bikaba ari ibintu byerekana ko ubuzima bw'umukozi w'Imana ubuzima bw'umuntu ukijijwe intambwe yose umuntu agezeho ariko ari mu nzira ijya mu ijuru ikimubayeho icyo ari cyo cyose kiba gifite impamvu yacyo ntabwo bivuga gusenywa k'uwo mukozi w'Imana ntabwo bivuga gusenywa k'uwo muntu ukijijwe ahubwo bisobanuye ko hari impamvu Imana yemeye ibyo ko biba kugira ngo bizabe igikoresho gikomeye ku bandi bantu cyangwa se kugira ngo nawe ubwe ajye yitonda mu gihe gitaha atongera kugwa mu mutego yaguyemo mu gihe cyatambutse ubuzima bw'umuntu ukijijwe bwose ni inyigisho ubuzima bw'umukozi w'Imana bwose ni inyigisho humura ntiwaguye humura ntuzarembuka humura ntacyo uzaba ariko ibyo byose nibigenda byubaka ubugingo bwawe nibigenda bifite impamvu kugira ngo bizabe umumaro ku bandi cyangwa se nawe ubwawe mu gihe gitaha intambara zimeze gutyo nizo ntavuze aha ngaha zizajya ziboneka ariko ntabwo bivuga kurimbuka kwawe ntabwo uzarimbuka ntabwo bivuga kugwa kwawe humura ntiwaguye ahubwo ibyo byose nibigenda biguha impamvu zo gukomera no gukomeza abandi mu gihe bibaye ngombwa kandi bishingiye ku byakubayeho ubuzima bw'umuntu ukijijwe ni imfashanyigisho ni imfashanyigisho kuri we ubwe ku mukozi w'Imana kandi ni imfashanyigisho no ku bandi baba bamwitegereza cyangwa se bazumva ibye mu gihe gitaha Petero ibyo yanyuzemo mu gihe yanyuragamo byari ibintu kuko ubona bigayitse ariko nyuma yaho tubona ko hari aho bigenda bitwigisha Petero aho amaze kuvuga ahantu hose hari aho yemeye ko ari umunyabyaha iyo ni intambwe nziza yo gukizwa iyo utaramenya ko ari umunyabyaha ntabwo ushobora gukizwa intambwe ya mbere yo gukizwa ni uko wemera ko uri umunyabyaha ukamenya ko ukeneye umukiza ikindi hari yavuze yuko ngo basize byose ariko bakabona nta nyungu barimo kubona Yesu amaze kubasobanurira ntabwo Petero yivumbuye ahubwo yagendeye ku magambo yose amubwiye aramubwira ati humura ati no muri Yesu ubwaho muzakurwa inshuro ijana kandi mubonere ubwami bw'Imana Petero ntawe yagiye ikindi hariya Petero yaciye ugutwi kuriya mugaragu w'umutambyi Yesu ugutwi yagushubijeho hari icyo Petero yize buriya icya mbere yabonye ko Yesu ari umunyembabazi ikindi Petero yabonye ko Yesu afite ubushobozi bwo gusubizaho ugutwi ikindi Petero yabonye ko mu by'ukuri Yesu nubwo yaguhura n'ibintu bikomeye ariko ko ari Imana buriya Petero yari yabibonye ikindi hariya Petero yihakanye Yesu amaze kwihakana inshuro eshatu zose Petero yahise yibuka yuko akosheje ajya gusaba Yesu imbabazi avuga ko akosheje asaba Yesu imbabazi aramwinginga ati nkoze ishyano mbabarira ndakwinginze mbese biba ibintu bikomeye aho ngaho Yesu kuko atanga imbabazi kuri Petero iyo mbabwira bene data bashiki banjye mukijijwe bakozi b'Imana ibyo gucamo uyu munsi ntibigutera ubwoba ahubwo hari impamvu yabyo wowe komeza urugendo bizarangira ubonye yuko byose byari bifite umumaro mu kukwigisha no kujya kubyigisha n'abandi bazabyumva cyangwa se bazabibona ubuzima bwacu abakijijwe ni imfashanyigisho kuri twebwe kandi ni imfashanyigisho no ku bandi egisperiyanse y'ubuzima ducamo n'ibyo ducamo ibyo dutsinda
nibidutsinda ibidutura hasi nibiduhagurutsa ibyo byose iyo bigiye hano byose nibyo bigize ubuzima bwawe ubuzima bw'umuntu ukijijwe cyangwa se kubaho k'umuntu ukijijwe kugizwa n'ibyo byose nk'uko urimo kubicamo aho uri hasi byuka ukomeze urugendo aho wakomeretse humura Yesu arakomora kandi uzakira igikomere cyawe ibyo ducamo byose bigaragaza yuko turi mu ntambara ibyo byose ni ibikugize ntabwo ushobora kuba utari we uko umeze gutyo ni ko umeze gutyo kandi Imana yabyemeye gutyo ntabwo uri umuntu wo kurimbuka ahubwo uri umuntu w'umurwanyi uri mu ntambara kandi ibyo byose nibyo bigize ubuzima bwawe nibyo bigize kubaho kwawe nta fotokopi y'umuntu ukijijwe no ku wundi buri wese afite ibyacamo kandi buri wese nk'uko abicamo ni uko nyine agomba kuba ameze ariko icyo ikintu cyiza kirimo ni uko birangira neza byose birangira uri umutsinzi birangira uri umukozi w'imana birangira wemewe birangira uri umurwanyi utsinda birangira nyine uri imfashanyigisho nk'uko imana yagushyizeho gutyo uko uca mu buzima uyu munsi uko wabuciye mwejo n'uyu munsi nuko uba uca mu uyu munsi ibyo byose iyo bigiye hamwe nibyo bikugize ntabwo ushobora kuba utari we ntabwo ushobora kuba uwundi uri wowe nyine kandi uko umeze gutyo nk'uko uri wowe nyine uremewe imana irakwemera imana ikemera gutyo imana yemeye petero uko imeze gutya ibi byose uko bimeze gutya nibyo byari bigize petero kandi petero yaremewe n'ijuru ni ukuvuga ngo ubuzima ucamo nubwo hamwe ubona watsinzwe ahandi ugatsinda ibyo byose nibyo bikugize nta kundi wabaho ntabwo waba undi wundi utari wowe nk'uko nguko ni uko umeze kandi biremewe n'ijuru ko ari uku nguku umeze kandi bizarangira nyine utsinze ugiye mu ijuru kandi ufite n'iminyago wazanye kuri Yesu tugiye gusenga Imana ndagira ngo nkomeze umuntu wese wumvaga yicira urubanza umuntu uhora mbese akumva yaniyanze akavuga ati kuki ntameze kuriya nka kanaka burya nawe afite uko ameze nawe afite ibyacamo uko uhagaze uko wubakitse gutyo niko Imana yabikoze gutyo kandi Imana igukoresha nk'uko nguko nyine nk'uko ikoresha n'undi uko ameze nawe twese buri wese afite ukuntu ari we ari unique buri wese ni umwe ku giti cye kandi yemewe nk'uko ameze kandi nk'uko Petero yemewe nk'uko yarameze gutya niko nawe wemewe nk'uko umeze humura wigira ubwoba humura witinya ibyucamo humura uri umutsinzi humura uri umukozi w'imana humura uzatsinda humura bizarangira nawe ushimwe humura ibyo uri gucamo uyu munsi ntabwo ari ibibi gusa ni ibyiza ibyo byose biri hamwe kandi ugakomeza kurwana nyine kugira ngo ube mu ruhande rwa Yesu ugakomeza kurwana intambara nziza yo kwizera nuko bimeze gutyo bwose uremewe n'ijuru wigira ubwoba witinya tugiye gusenga Imana tugiye kubwira Yesu ngo buri wese uko ahagaze ye kwicira urubanza ye kwiyanga ye kwifata nk'aho mbese atemewe ahubwo buri wese avuga ati uko meze gutya niko Imana yanyubatse kandi nkoresha nk'uko meze kandi ndemewe kandi bizarangira nanjye mbonye ikamba ry'ubugingo kandi mpembwe nk'umukozi w'Imana wagize icyo akora kuri iyi si kandi uhawe ishimwe tugiye gusenga urakoze mwami Yesu urakoze kubwira ijambo iri jambo hari kuryumva bitoroshye ariko urashaka kwerekana ko uko buri wese yahamagawe yemewe gutyo kandi tubonye ko nta fotokopi umuntu wese afite uko ari unique umuntu wese afite uko wamutoranyije uko wamuhamagaye kandi uko wamuhamagaye niko agomba kubaho nyine kandi akajya mu nshingano ze nk'uko wazimuhaye akazitunganya kandi bikazarangira ashimwe tubonye ko Petero nawe yakoze muri ubu buryo hari aho yavuze amagambo amwe n'amwe hari ibyo yakoze bimwe na bimwe umuntu yagaya ariko ibyo byose wamurebye nka Petero byose ubishyira hamwe ubona ko ibyo byose bigiye hamwe ari byo bigize Petero kandi ko yemewe kandi akwiye gushinga itorero ryawe mwami Yesu warakoze rero kumutoranya
kandi batoranyije n'abandi no muri iki gihe batoranyije n'abandi abumvira ijambo rero bazabyumva nyuma mwami buri wese umuhe kwemera uko wamuhamagaye no kuticiraho iteka no kutiyanga ahubwo amenye yuko ibyo byose bimugize aribyo bituma nyine ari we uko ari kandi ko bizarangira abonye insinzi iva mu maraso yawe byamaje mu izina rya Yesu amen amen bana b'imigisha Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibare